Banyarwanda, Banyarwanda kazi shuti z'amahoro ndagira ngo umunsi tuganire uburyo imyigaragambyo yo mu rugo ishobora kuvana ubutegetsi kuvanaho ubutegetsi kuko muzi neza ko izi covid kubarya zatangira ubuzima hafi ya bwose wabwahagaze abantu bose baba bari mu rugo abakozi ba leta ntawukora abikorera amaduka amaofisi imirimo ibitaro ibibuga by'indege abatwara abantu n'ibintu byose biba byahagaze bivuga ko iyo umuntu ari mu rugo ubuzima bw'igihugu bwose bushingiye yuko activities zose ziba zikora hari ahantu henshi mu bihugu bitandukanye iyo myigaragambyo bita ya bucece yagiye igira ingufu turebe umuntu aramutse akubajije ikibazo ukicecekera akongera akubaza ikindi cya kabiri ugacecekera akenshi washobora kwibaza ese arabyumva cyangwa arabyumva wenda yatinye kunsubiza cyangwa se arashaka kunsubiza abishaka ese yabyemeye cyangwa ntiyabyemeye burya iyo umuntu acecetse umusomamo ibintu byinshi cyane kandi ntabwo wamuvanamo ibyo ushaka ko akubwira atemeye kuvuga mu Rwanda ni igihugu kibayeho mu buryo abantu bafite ibikomere n'ibisebe ku mutima byinshi kandi babashe niba abagize umugisha wo gushimura ababo n'uno munsi ubasangana ibisebe byo ku mutima ukibaza icyabibateye kandi bo barabonye ababahoza babona amashuri bariga ndetse leta ibafata mu mugongo nubwo bitakwibagiza abawe ariko nabura bakwereka ko urimo kwiyubaka no gutegura ubuzima bwawe buzaza ariko hari ikindi gice kindi nacyo cyahuye n'ubwicanyi bumeze nk'ubwo ngubwo ariko cyo kitazigera ibikomere biri ku mutima ntabwo bishobora gushira ahubwo buri gihe iyo habayeho akarengane ko gutotezwa ko guhozwa ku bunkenke ko kwirirwa bagucyurira bagutuka amazina atandukanye bakugaraguza agati wicara utekereza ko muri iyo misarane ariho harunza abantu bawe ariko ukibaza ukuntu wabibaza government ururimi wabivugamo ngo ikwemerere ubashyingure nabyo ugasanga ari ingengabitekerezo yatuma ubuzima bwawe bwose burangirira muri gereza rimwe na rimwe ukiyumanganya ubundi umuntu yakubaza ugaseka ubabaye ukamusubiza wishimye cyane kugira ngo urebe ko bucya wenda ejo bukongera bukira iyo urebye abantu benshi cyane bafungiwe muri gereza imitungo yabo yarafashwe ahari wabo harimo abandi bantu bandi masura imitungo imari ubutaka
mwebwe mukaba abana banyu ari bo bahindutse ba mayibobo ku nzira, ari bo birwa bakubitwa, ari bo birwa batukwa, ari bo birwa batucarengira mu safe house, ari bo birwa ruko defense ikubita imigeri ibamena impyiko nkuriya mugore wakubitiwe hariya kuri Musanze. Isi yose ikaba yarangije kubona ubugome burimo bukorwa muri kiriya gihugu. Wakwibaza niba abantu ari inyamaswa, wakwibaza niba abantu muri 90 bafashe intwaro bagakuraho ubutegetsi bwari buriho, ese ubu ngubu nibwo bwari bwiza? Ikiboko nka kiriya nibyo mwarwaniraga, akarengane mumaje kugeza ku Banyarwanda kuba igihugu kiri mu bihugu bya mbere bifite abaturage bababaye, buriya nibyo abantu barwaniriye muri 90. Ukibaza abana bacu twatanze ngo bajye kurwana bazashyireho igihugu kirimo demokarasi, igihugu kirimo uburenganzira bw'ikiremwamuntu, igihugu kitarimo kunyereza umutungo wa rubanda, igihugu systeme zose z'ubutabera zizaba zikora kandi aho umuntu atazaba zira icyari cyo. Nyamara kandi ndabona iyo systeme irushijeho ubugome kurusha ya mbere, ari nayo yasubiyeho. Ntushobora isaha y'uno munsi kuba ikintu warwanyaga, izina ribi waziraga, ari ryo isaha y'uno munsi uba urimo kuziza abandi. Urabona nka Paul Rusesabagina, inkotanyi zitera zateraga kurwanira uburenganzira no gushyiraho demokarasi isesuye, aho buri mwene gihugu agira uburenganzira bwe. Icyo gihe inyenzi inkotanyi Habyarimana yarwanaga nazo, azita inyenzi, azita abanzi ba demokarasi. Nyamara nubwo byari bimeze gutyo, Rusesabagina nawe isaha y'uno munsi aregwa gutera u Rwanda, aregwa kurwanira gushyiraho demokarasi, ubutabera no kurwanya karengane. Isaha y'uno munsi inkotanyi ziriho zakagombye kumva impamvu Rusesabagina yarwanaga, bakumva n'icyo arwanira, wenda bagahuriza hamwe gushakisha uko babona umuti n'ibisubizo by'Abanyarwanda, hatabaye gukoresha imbunda hakabaho ibiganiro by'amahoro. Ariko biragaragara ko ibiganiro by'amahoro bikiri kure rwose nk'inzozi, ntabwo bishoboka byaba ari ukurota ku manywa. Rero iyo nongeye gutekereza nkareba uburyo ki abantu barimo bazira ibitekerezo byabo, imfungwa za politike zagiye zizira kunenga imikorere imwe ya guverinoma y'igitugu, aho usanga abantu amakosa amwe yabayeho kera ari nayo makosa abantu bongera gusubiramo. Igisirika cyo kwa Habyarimana bakirega ko cyarimo abasirikare b'ubwoko bumwe b'abahutu, ariko ntago ntekereza ko cyakosoretse. Ubu noneho kirimo indobanure z'abatutsi nabo kandi bavuye muri Uganda. Imyanya hafi ya yose y'ubuyobozi ikomeye irimo abantu b'ubwoko bumwe, igipolisi kirimo ubuyobozi bw'ubwoko bumwe, abacunga magereza ubuyobozi bw'ubwoko bumwe, ubutunzi bwose bwo mu gihugu ubuyobozi bw'ubwoko bumwe. Ahantu ureba ugasanga noneho ikene wabo ironda koko,
ni nkaho usanga ukibaza niba hari ikintu kigomba gukorwa, buri wese akibaza aka karengane k'ibihekane uko kashobora kuzarangira. Rero intego y'uno munsi shaka kugira ngo tuvugane kwari ukuvuga ngo ese imyigaragambyo yakorwa gute. Mu byukuri nkuko nabivuze nkitangira kino kiganiro, nkuko COVID mwabonye yabereye mu rugo, mu gihe cyose twaba twarangije kwiyorogana izinga neza, abaturage bakamenya ko nta wundi muntu wundi uzabakuraho ino ngoma y'abicanyi, ino ngoma y'igitugu, ino ngoma y'inzigo, ino ngoma ya munyangire, ino ngoma yo kwirwa batuka abantu barabahinduye ibivume, ino ngoma y'inkoni, murabona aho bageze batagitinya umwari n'umutegarugori. Ubundi umubyeyi kera yari umuntu wubahwa, wamusangaga ahetse umwana yikoreye umuba w'inkwi, akuruye ihene ziwe n'amatungo, ahetse afite amasuka nk'abiri cyangwa atatu, waba uri umwana ufite ikinyabupfura ukavuga uti mama reka ngutwaze, nawe ati urakoze mwana wanjye. Ariko ababo ngira ngo ibikorwa mubona by'igicarubozo bakorera igitsina gore, uko bakorera abantu bafatwa barengana, ukubona mu magereza bica abantu mu gitondo wabyuka ugasanga imirambo bayijugunye hangaha, babatobaguye ababavanyemo amaso babakubise umutwe bawumennye. Ibi ni ibintu bigaragaza yuko aya agatsiko k'amabandi kadafite ishingano zo kuzuna muri cumu niba hatagize ikintu cyakorwa. Buri muryango wese urimo impfubyi, urimo abapfakazi, udafite uwishwe, afite ufunze cyangwa afite uwahunze, nta muntu wambwira yuko hatari umuntu wo mu muryango wiwe ugejejwe ku bucwe, ku buce n'aka gatsiko k'amabandi. Uko twagomba kwirwanaho ni ukuhe rero. Mu byukuri ibi bintu bigomba kugira ngo bibe ari ibintu abantu barangije koroganayizinga neza ku rwego rwa buri serire, ku rwego rwa buri mudugudu, ku rwego rw'akagari, ku rwego rwa district, abantu bakamenya neza ukuntu kino kigomba gukorwa. Iyo ibintu byateguwe neza hagomba kuba kampanye yo kumubarayizinga abantu, kandi bigakorwa n'abantu baturuka mu karere kanaka aribo bitoyemo amakipe y'abantu ba organizers. Iyo bigenze gutyo igikorwa ni ikihe? Igihe ya myigaragambyo igomba kubera, kuri uwo munsi batangaje imyigaragambyo izaberaho, abantu bagomba kumenya neza yuko icyo tugiyemo ari igikorwa cyo kuvanaho government y'akarengane, government y'abicanyi, government y'ibisambo, government y'amabandi, government itemera amahame yose ya kidemokarasi n'ubutabera n'ubwisanzure bwa politiki. Bikorwa bite rero? Kuri uwo munsi bavuze nta muntu n'umwe wemerewe gusohoka mu nzu ye mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Mu gihe cy'ibyumweru bibiri supermarket bahahiragamo zizafungwa, nta uzahakandagira. Imodoka bagenderagamo ntizizabona ukuntu zigenda. Babasirikare biruga bakubita abantu ntibazabona ukuntu bazagira uwo bakubita, kuko nta uzaba wasohotse. Roko defense ntazaza mu nzi wawe kugira ngo akubwire ngo jya gukora, kuko ni wewe ubwawe uba wavuze uti njyewe ntaho njya. Ibyo byumvikane neza yuko ubuzima hafi ya bwose buzaba bwabaye paralisi. Nta muntu uzavuga ngo abantu b'ibutare banze gusohoka,
aha nabi cyangwa ngo banze gusohoka natwe ikibungo banze yewe muri Kigali nta wasohotiwe nubwange igihugu cyabo tuzakibarekera tuzababwira noneho rero kubera yuko twababwiye igihe kinisi cyane gukosora no makosa mukaba mwaranze mukaba mwara tugize impfubyi mukaba mwara tugize abapfakazi mukaba mwara dukenesheje mukaba mwara turiye kunzara mukaba mwara twishishije inda ubu ngubu abantu twapfuye duhagaze amahanga namenye neza yuko tubasigiye guverinoma yanyu twibereye mu rugo abahagarariye ibihugu by'amahanga bazibaza bati se mu Rwanda niki cyahabaye bariya ba government nabo bazavuga bataha banze kujya mu myigaragambyo ngo batabarasa banze gushyira ubuzima bwabo muri risque niba mushobora kubarasa mugende mu barasire mu nzu zabo amahanga nayo azabyuka mu gitondo abona byabaye bibi umunsi wa mbere binanirane umunsi wa kabiri binanirane umunsi wa gatatu binanirane umunsi wa kane amahanga azavuga bati muzi cyabaye mu Rwanda nyamuneka nimutabare mu Rwanda abantu banze gusohoka imodoka kuvanga aho kureba umuhanda ugasanga nta na kamwe gasohoka ibintu byanze ibintu byananiranye government aho ngaho izahita igira ibibazo kuko nta kintu na kimwe kizaba gishobora gukorwa ubuzima buzaba bwahagaze iri guhagarisha ubuzima bw'iwawe mu rugo na government yahagarara imisoro yinjira muri revenue niyo ivamo essence niyivamo imishahara niyivamo izi ndembo niyivamo izi zati ya gazi niyivamo izi modoka za polisi izo uniformu ibyo bintu byose biva mu misoro rero niba abantu ku munsi ku isaha imwe igihugu kiba gipoteje amamiliyari n'amamiliyari y'amafaranga yakagombye kwinjira nyuma y'umunsi igihugu kidakora haba hatakaye miliyari z'amafaranga ngaye zidakora nyuma y'umunsi umwe igihugu gihombya angana iki nyuma y'iminsi ibiri gihombya angana iki nyuma y'icyumweru gihombya angana iki biba bivuga ngo byanga bikunda aba bantu babagomba kuvuga bati ibintu byafashe indi ntera aba bantu nibatava mu buyobozi natwe ntago tuzasubira gukora muturake inzara itwice kugeza igihe muzavirayo hagati aho ngo social media ibiri mukora umurimo ukomeye byagenze gutya social media byagenze gutya murebe ibirimo biba mu Rwanda nyamuneka twababwiye ibi nibi abaturage bimeze gutya na gutya ahantu bazagerageza gatoya polisi guhaguruka kujya mu baturage no gutangira kuvuga ngo mugende abaturage bazavuga bati imyigaragambyo twebwe turi mu nzu nago tuvamo ibyo dusaba ni ibi ngibi twararambiye bihagize twebwe twemeje ko iki gikorwa kibera mu nzu zacu sa hari umuntu umutekano wiwe wabangamiwe nuko twe turi mu nzu zacu twababwiye yuko nimutegura ibi bintu byanga bikunda ntituzasohoka ibutegetsi bwanyu mubaje kudukandamiza imyaka 30 nibuveho nibutavaho iki gikorwa twagihaye ibyumweru bibiri nyuma y'ibyumweru bibiri nimutavaho kirabu kwezi cyangwa se kiba amezi abiri ariko icyo tuzi mugombe mutuvire mu gihugu aka kazu ka RPF izi nkotanyi mwabicanye ntabwo dushobora opposition yo hanze izabifite umurimo wo kuvuga amahanga yose azahaguruka vuga ati no niba abaturage badashaka bakaba bakoze imyigaragambyo y'amahoro mu nzi wabo bazabahagurukira bazabirukana amahanga azahaguruka aka gatsiko cyane ko ari mu rugo nta bintu bizangirika byinshi aka gatsi kubgako kazikura mu nzira kagende kazikura mu nzira kuko nakundi kuntu kundi ibi ni ibintu ahantu henshi cyane byagiye bikora kandi successful bigerwaho kasta opposition yo hanze izabisiga yivuga namwe buri kimwe cyose kirimo kibera mu gihugu tugikontrolinga banyarwanda kazi niba mubona yuko kujya mu mihanda aba bantu n'abateraliste nabicanye ruharwa isi yose irabazi n'abamerisoneri ntacyo batakora ariko ino myigaragambyo yo kubera mu mazu izabahagarika izabakura ku buyobozi banyarwanda iki nicyo gitekerezo cyanjye nacyo nagiye mbona gikora mu bihugu byinshi cyane iyo myigaragambyo yabayemo singiye kubabwira ngo byagenze gutya ariko abantu benshi cyane bagiye begura kuko leta abantu mutakoze yavaho mutagiye gukora
leta irahomba ubuzima bwose bugahagarara. Hari ikintu gikorwa izo modoka buri munsi zinywa amafaranga yanyu. Abo bantu bose birirwa babangamira uniformu ni izanyu. Mubereke uko bishoboka mugume mu rugo mureye ko batavaho.